wabajije uti dufata Sengabo Jean Bosco twavuze ko yaganirijwe nibyo yaraganirijwe pe yaganirijwe inshuro nyinshi yagiwe inama inshuro nyinshi yahawe na warning inshuro nyinshi warning zimwe murazise ariko hari ibintu bitangaje urwego rw'ubugenzacyaha rugenza ibyaha aho umuntu yikubita ku gatuza akabikorera inkuru akavuga ati jyewe sinzitaba ruri ya rwego ndetse na mugenzi we Djihad uzaba kiriho Spiriyani akamwogeza ati bivuge sha ubuse bari hamwe niho mvuga ko rimwe abantu ba showbiz ntabwo muri abantu beze ntimunakundana ni wa muheta ushuka umwambi ubuse bari hamwe ngo bivuge sha aranabivuga koko pe ariko igitangaje nako nta n'igitangaje kirimo iperereza ryamukozweho ryasanze akoresha ikiyobyabwenge cya cannabis urumogi ku kigero cya 298 aho range iri normal ari hagati ya 0 na 20 ukuba inshuro kuva kuri 20 ukajya kuri 298 so rero birayavugaga biragaragara ko yari under influence ibi ngibi hari byamukoreshaga koko ariko nanone nubwo byabimukoresha iperereza ryacyakorwa wambaje uti se hari abandi bagirwa inama abandi bagirwa inama hari abo tugira inama turabahamagara hari nabo duha ubutumwa nk'ubu ngubu uri general wakwiyumva mugahinduka hari abahindukira bakatubwira ati wakoze ati hariya rwose sinzongera gusa tugiye kubigabanya ayashuye ndababwiza ukuri ntabwo barigishijwe barumvise uwinangiye ubwo ngubwo amategeko nyine arakora akazi ka byumvikane ko nundi uwo ari we wese ukora nk'uriya nkafata ku mavuta n'uwo ari we wese ndabivuga nciyeho akarongo ntabwo tuzamwihanganira bicike aya mafuti ari muri showbiz acike aho abantu basigaye bifatira abandi ugasanga wambwiye ngo showbiz ngo rib igomba kuzamo showbiz ntabwo ari ikirwa kigenga aho kitagengwa n'amategeko hari n'ibintu abantu bitiranya umuntu agafata ikarita ngo ni umunyamakuru yaba yicaye kuri ku gitangazamakuru runaka akaba avuga ibintu bizima yahindukira yatera umugongo ngo agengwa gukora ngo kuri YouTube ukumva n'abantu babiri batandukanye two faces double standard ahubwo giye ngaya n'abantu bakoresha abantu nk'abariye ikindi butumwa mbaha hano harimo ba social media influencers harimo abafite za YouTube channel uzongera guhostinga umuntu wibasira undi ni umufatanya cyaha uzajya mujyana si ubwa mbere mbivuze ibi ngibi hariho ababikeresheje ariko this time niba mushaka ko kubireka ariko bamwe bafunzwe sinzi impamvu social media tushobora kuyibyaza umusaruro harimo ubunebwe cyane harimo ubunebwe abantu batagira badashiri ku bute bwo gucreatinga content nzima zubaka ahubwo ugasanga baracuruza amatikwe ngira ngo ubishize nababwiye umuntu wambwiye ngo kwirega doctor ngo amatiku niyacuruza none se ngo ukomanyije umuntu imitwe ngo bagakomana ugacuruza come on wowe urungukira mu bibazo by'abandi ni ukuvuga ngo showbiz cyane cyane mu muziki mu bakora umuziki bakora umuziki turabihanangiriza tuzi neza ko hari gukoreshwa turanayibona hari gukoreshwa imvugo zishobora gukurura amacakubiri aho abantu biremamo uduce bamwe bagurira abandi bagurira ngo bitwa ngo ba social media influencer nk'aba bafata ku mavuta ngo bagende basenye abandi ngo harimo ibintu ngo byo kuzimya abandi ibyo bintu bicike ngira ngo bicike ntabwo tuzemera ko social media ikoreshwa showbiz
ikanyuramo abantu bashaka gusenya ubumwe bw'abanyarwanda bashaka gukuramo amatiku amacakubiri utukundi tu ntabwo tuzabyemera ngira ngo murabizi ko ubumwe bw'abanyarwanda ariyo nkingi u Rwanda rwubakiyeho ngo uzashaka gucamo wose harabagerageje guca kwitwikira umutaka w'itangazamakuru cyangwa freedom of speech and expression bagapfobya genocide bagakwirakwiza ingengabitekerezo ya genocide byarangiye bari hehe ababashukaga babonye ko nta mukino na bamwe muri mwe bashakaga kuba hostinga nta ushobora gutinyuka rero nkuko mwatinye hari mutinye no guhostinga umuntu umwicaza umuha mikro umwogeza avuga ibintu amagambo arimo gukurura amacakubiri ngira ngo message is clear ntabwo ari ngombwa ko cita nza kuvuga ngo kanaka naramuganirije oya ariko muzajya mubibona nyine nka kuriye icyo gihe cyo kwihorera n'uwihorera nawe nyine uzahanwa kuko inzego zirahari zigomba guhana ibyo byaha nta muntu ugomba kwihorera cyakabiri ntibifatwe nkaho mudukangisha ko muzihorera uzihorera nyine azahanwa nk'uwihoreye kuko inzego zigomba n'urwego rwa rwarashyizwe kugira ngo rukurikirane ahubwo hariho abantu bamwe bitiranye ibintu byose hariho ibyaha byo kujya muri RMC cyangwa se kuregera muri civile mu nkiko za gisivile hariho nibiza muri RIP ibya gisivile nibije muri gisivile ariko hariho nabantu bari kwitiranya ibyaha by'umwuga w'itangazamakuru nibyaha mpana bya biza muri RIP ntabwo nibuzakangisha gusebanya bizajya kuregerwa mu nkiko za gisivile iyo ni blackmailing ni icyaha cyo muri RIP nibuzafata ruswa ngo udatangaza inkuru ku muntu niba uzakora cyber stalking ni kubuza amahwemo hifashishijwe imbuga nkoranyambaga ngo bigombe kujya hajya RIP niko kazi kacu tuzaza gusa tumenye kubitandukanya ndetse hariho n'abandi bantu ngira ngo mbahe ubutumwa kuba ufite ikarte y'itangazamakuru mu by'ukuri ntabwo biguha ubudahangarwa bwo kubutakurikiranwa ku byaha RIP ikurikirana icyo ni kimwe icya kabiri kuba ufite imbuga nkoranyambaga wigengaho wumva ngo wigengaho ntabwo biguha ubudahangarwa kuba RIP itagukurikirana icyo ngicyo nacyo kibikwiye uwari we wese izi mbuga nkoranyambaga zigomba gukoreshwa neza zikabyazwa umusaruro zirakoreshwa muri entertainment abantu bakishima ariko uzazikoresha ashaka gukora ibyaha muri showbiz azakurikirana murakoze